como sasa we, ve como sasa we, eno mo kazana we, ve mo kazana we, que we na kukunda, undindoro ya we, undinze koya we, umutima mwiza we, umukunda majenzi we, ya, ay, ya, Demukazana we, ngodu kazanure, urebi iminsi, iminsi tumaranye, buga changaza, ukamakanira, inkongera nkaza, ukamakanira, uyibaru yumve we, ibayu munani we, ya, aye. Ariko zagoko ibyo uvuga byose ibyinshi ndabyumva simbishaka mukazana we yewe nagukunda undi ndoro yawe undi nzeko yawe umutima mwiza umukunda bagenzi we umanga murenze we isha ha ha ay hey yeah yeah umbazagoko ko mbiruzi yuko bishaka numara kumukondo zongera kugutsindara uzotsinda no kugira ngo umugabo wawe atazabimenya umwanga murenze we zagoko ko mbiruzi yuko bishaka kandi ubikunze ejo bundi warabaze unyima kanyama birambabaza iyo byikorerewe nubwo nabaze ntabwo nazimaze ibura cy'amaga we ntabagize kurume Naya yindi, naya ngumba, inza guhu mukenya, hamwe n'umukenyure we, mwanga murenze we, ya, aye, mbaza koko, ko mbiruzi, yuko bishaka, kandi ubikunze, mezikaruriya. Nanyira misigaro ndabagira handere yewe misigaro nanyira misigaro hoji ni mugende mujye mugashamu muzonga inyana ndoko basanga we ya ayeye babo baragiye babo baraminutse ye bukundi ukubigerageza bazunyikize ntahe we mwanga murenze we ya ayeye mba zagoko areka zagoko enda ngino ugira ibyo ugira maze wigendere umugabo wanjye atahadusangara ubwo rero yewe ndi rugambwa kandi ndi rutinywa ntirugwa n'izi ngamba we baratinya ngatipfura we ayeye umva zagoko uguhimba we ukaba wivuze ukaba uryohewe ejo bundi umusiba n'ejo nagwatse ifaranga yo kugura kunyu nkabonye kabunga kandi nkababaye maze urari inyuma birambabaza ibyo byihorerewe iyo nashyikiriye ntabwo mugahuga isindura hirya we cyangwa ngo ndore hino we
uzamura ukuboko buhoro buhoro ukore mu bitugu ukore mu ruwago urebe ifaranga maze usibizo note we umanga murenze we ya aye mba we abikozemo mbire muryoga haraya kukumba umuzaza arataga ngo ageri muhira ashaka kumubaza yumva icyo avuga we darasagoko ariko sagoko vuda mamagaye kagwe ku rugamba we kabura ibibondo kahure na mburugu wampemukiye untwara ibihumbi urabikukumba we ureba inka zose we ntarazizorera hamwe n'aya majashi we niko sagoko bijye ututse ni wowe nyine wampemukiye untwara ibihumbi urabikukumba ureba inka zose we ntarazizorera hamwe n'aya majashi we umwanga murenze we mbaza koko nimba ari jyewe uretse gatoya umugabo wanjye namara kuza turabisubiramo uramenye nuri nkorere atanyireza we ndaguha ahubwo we ndaguha impongano ndaguha gitare gitebe cy'umukondo we ya aye mbaza koko gitare iriya n'ibitutsi wantutse ntabwo nyishaka kumva rero ndaguha bihogo bihogo jimana ninyana yayo we ya aye ahiye umva we umbaza koko bihogo iriya n'ibitutsi wantutse nawe ntabwo nyishaka pe kumva rero nakubwiye turi hahandi ko ntajajaba ko narora hirya we kamwe ngo ndore hino we ngwe nuzihitemo maze ujyane iyo ushaka we mpanga kurenze we ishyashya aye mbaza koko ntacyo nzihitamo ndatwara impangaza n'inyana yayo ngwe nuyijyane iyo nakamirwaga gira amata aryoshye we kivuguto cyayo we karyoha umubanji we hari kuzanyongere umugore we harashyira araza abaza umusaza ziriya nka zose ntuzi utanze niyo wakamirwaga gira amata aryoshye we uzitangiye ikigwe nazijyane kuri iyo mwana kuva yageraga iyo ansuzuguye harazikukira